Umva, nta Ndashaka kibazo. Sarongo none ahangaha. Ntabwo mubona, noneho subira inyuma. Ntabwo nsubira inyuma Urasubirayo. mu izina ry'Uwiteka Imana nyinga sinsubirayo. Reka tubone. Mu izina rya Yesu Bro. Kristo. Ujyana uwo Yesu wawe. Ntabwo ari uku nguku baza hano. Abapasiteri bose baje ahangaha baza batuje. Batuje. Ubushize narwanye nawe. Warwanye. Narabonye. Ntabwo nshaka kurwana nawe. Ntabwo ndwana nawe. Nkoresheje imbaraga z'umubiri. Ntabwo ndwana nawe. Nashakaga Ndarwana nawe mu izina rya Yesu Iyo Kristo. uzanye imbaraga z'Imana tubwiriza ubutumwa twihane. Pasita, ntukoreho. Asa. Pasita, pasita. Aya ni amahembe mbonye. Pasita. Aha bahakorera iki ubundi? Pasita. Aha bahakorera iki ubundi? Pasita, pasita. Aha bahakorera iki ubundi? Izo mbaraga nizo uyu munsi mbereka. Ibi ni ibiki ndeba aha ngaha? Claude. Aka ni akabindi gatetse. Aha ntabwo uzi ko ariho dukorera imiti. Pasita, pasita. Ah, tu. Mu izina rya Yesu Kristo ndagushenye, ndamaraho ibicaniro, ndamaraho imbaraga z'ikuzimu. Pasita, pasita, gira umurongo ugarukiraho. Iyi nzu bayikoreramo iki? Iyi nzu bayikoreramo iki? Cyumba. Iyi nzu bayikoreramo iki? Nicyo kintu ndimo kuvuga ariko. Hari umurongo ntarengwa wakozeho. Hari uretse banza witonde, banza witonde. Hari ahantu ukuntu umvogereye urakabya. Garagaza imbaraga zawe muri iyo nkoni. Niba wumva ufite imbaraga, ino nkoni nawe uraza kuyifataho. Reka nze. Uyu munsi urahinduka. Reka nze. Ibi harimo iki? Mu izina rya Yesu Kristo. Uratanga imbaraga y'Imana. Hagarara, Ndaguhana wowe. hagarara, hagarara. Ndaguhana. Hagarara. Uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo, uyu munsi uramenyekana. Ndaguhana. Abantu barabimenya yuko dukora imbaraga, yuko dukora Kristo muzima. Imbaraga dukorera uyu munsi zirahinduka, zirahinduka. Kingaho, kingaho, ukinzaho, banza yumve ukinzaho. Nahuye nawe. Ni ibintu biteye ubwoba nuko tu Big Town TV twariyemeje, ntabwo tujya tunanirwa, ibintu byose turabikora. All in all, mu niduhura n'ikibazo sinzi ukuntu biri bugende, ariko uyu mupasita mubona hano yiyemeje ngo kujya gusenya imbaraga z'umupfumu. Ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu tutigeze tunabona n'umunsi n'umwe, ariko reka turebe. Amaze gusenga ariyaminiya ngo nta nubwo ari ubwa mbere, hari ahantu amaze kubikora ni kenshi. Ngo ni hehe harya? I Remera mu Ruturusu, ururembo rw'Abarangi, twararushenye dukoresheje imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe. Nta bibazo mwagize mwahuye nabyo inyuma y'aha ngaho? Nta bibazo na bimwe, kuko abantu babonye imbaraga z'Imana bava mu rurembo bagaruka mu matorero, barasenga, barakizwa. Uyu munsi ni abakozi b'Imana bakomeye babwiriza ubutumwa bwiza. So uri tayari, uriyaminiye? Ndi tayari, kuko uri muri jyewe arakomeye, afite imbaraga, afite ubutwari, afite ubushobozi bwo kumaraho imbaraga za Satani zose no kumaraho ubwami bwa Satani, kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho gutegeka no kuyobora no gutwara isi yose. Hariya niho kuri uwo muryango. Uragenda imbere, njye mfite ubwoba. Sinshaka ko njye mu bintu. Njyewe naje nk'umunyamakuru, mumbabarire Reka rwose. ngende rwose. Wowe Reka ngende, reka komanda. ngende. Toka, toka. Genda. Uyu munsi biramenyekana yuko Oya, dufite wimureke. Imana. Turashaka Wimureke. Sarongo. We ntabwo ari umva, nta Ndashaka kibazo. Sarongo none ahangaha. Umva, nta kibazo. Uyu nguyu ni umupasiteri, arashaka Sarongo. Pasiteri? Yeah. Pasiteri sezana akavuyo hano. Nta kavuyo. Tuje mu mbaraga z'Imana, ntabwo Imbaraga tuje kugira z'Imana ngo nyine uzizana udusunika. Wowe uje ahubwo udusunika ari wowe, kandi Imana yatubwiye ko duhawe ubutware n'ubushobozi Oya, kugira ngo oya. oya, gera hirya. Sinumvise, twazanye, afitanye appointment, afitanye gahunda na Sarongo. Afitanye gahunda? Yes. Sunsunitse. Ndagusunitse. Mubabarire, nta kibazo. Wagenda uhure na Saro. Mwakoze cyane. Sanga Saro ngo arakwereka. Pastor, si ubona se hari abasekirite? Noneho nta kavuyo dukeneye. Utaza kuba intambara. Ni hatari, ni hatari rwose. Nitwa Pasitori Gisagara Geoffrey. Salama. Kuba uri pasiteri, umuntu uwo ari we wese aza hano kwa Sara ngo yamuhamagaye, akaza akerekana n'uburyo bavuganyemo nimba yamuhaye uburenganzira bwo kuza kureba, ariko ntabwo uzi uforcinga aka kageni. Igisubizo ni kimwe: ndashaka Sarongo, nje kumwereka imbaraga z'Imana. Izo mbaraga ntabwo arizo nkeneye ko ndashaka. Nyereka Sara, mwavuganiye hehe? Sarongo. Mwavuganye? Oh, Sarongo numvise ibye. Warabyumvise? Narabyumvise. Nje ahangaha Bituma nyura ku mukozi, nanyuze kuri Bagiti, namubwira ko ibyo ntashobora kubyihangana gato. Sarongo bahagenda. Yarabimbwiye, yambwiye ko mukoresha imbaraga z'umwijima. Ndashaka Sarongurira, namusabye kugira ngo amunzane, ndamushakira kumwereka imbaraga z'Imana. Muhamagara, ntabwo mubonana, ntusubira inyuma. Ntabwo nsubira inyuma mu izina ry'Uwiteka Imana nyiga, sinsubirayo mu izina rya Yesu Kristo. Ujyana Yesu wawe. Ndaguhindura. Ari hese. Ndaguhindura, imbaraga z'Imana ziraguhindura. Ndabona na Sarongo. Wangi karame. Wese Sarongo, ngwino. Umuntu uzari gusakuza hano. Sasa urabona hari hano. Urabona hari hano niho bavuga ngo niho havurira. Njye ndahatinye, sinshobora kujya hariya ibintu byabo. Birumvikana. Ngwino. Jewe simpatinya. Ntabwo hatinya? Simpatinya. Bagenda imbere none. Uyu munsi biramenyekana ko dufite Imana. Uyu munsi biramenyekana ko dufite Imana ikomeye. Bagiti banze banze bari wowe uvuga na Sarongo. Ngo nawe mwavuganye, ntabwo pasiteri ntabwo ugeze bavugana. Yes. Salom. Salama jaja. Salama. Amakuru? Ukoje? Safi sana. Noneho uyu mupasiteri yagushakaga. None se koza ari pasiteri utambwiye, batabanza kugusaba rendez-vous bakambwira ati tuzaza kuza, ubu ngubu hari ibintu twari turimo kuvura abarwayi. Yiyemeye ngo arashaka gusenyagura ibintu byawe. Yarabyubatse. Yambwiye ngo arakoresha imbaraga zo mu ijuru. Imana irasenyeje. Korode mwihorere. Mwihorere pasiteri, abapasiteri ndabazi byabo tumaranye na bigihe. Ni umupasiteri hano, sinzi nimba umuzi, twavanye Kigali afite gahunda. N'uyu nguyu. Akira imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Uraho? Umeze gute? Nitwa Pastor Gisagara Geoffrey. Gisagara Geoffrey. Kingenza nta kintu no kugira ngo tumareko imbaraga za Satani zose zikora muri wowe. Bazana udutebe tuganire. Tuganire, ndaganira iki n'umurozi? N'umupfumu. Turaganira iki? Ntabwo ari ukungu kubaza hano. Abapasiteri bose baje aha ngaha baza batuje. Batuje. Ubushize narwanye nabo. Barwanye. Nawe. Ntabwo ndwana nawe. Ntabwo ndwana nawe. Ndarwana nawe mu izina rya Yesu Kristo. Uzanye imbaraga z'Imana tubwiza ubutumwa twihana. Apana kuza kuduvangura urasenyagura iki? Turashaka kugira tugaragaze imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe. Turebe dufate ibyo bicaniro byose ukoresha. Turebe izo mbaraga zigukoreramo. Hanyuma tugaragaze imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe. Jewe Imana ntishobora kunkoresha. Ya ntabwo gutese kandi uteze Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Sinababwiye ko ndi umudivaniste. Uri umudivaniste wawe. Ukaba ukoresha amahembe, ukakoresha ibindi bintu ngo uri umudivaniste. Iyi ni imitako pastor. Iyi ni imitako. Ntabwo ari imitako. Uyu munsi rero turabigaragaza. Uyu munsi turabigaragaza. Wowe mbonye mu bantu banakomeye ntabwo urimo. Urabi munsi urabimenya ko nkomeye. Uyu munsi uramenya ko nkomeye cyane. Iyi ni pastor bayicara mu rusengero. Nicare kuri. Yes, pastor. Noneho kuno wansabye Sarongo nguyu hano imbere yawe. Sarongo nguyu mubwira icyo icyakuzanye hano niki? Urakoze Bagite. Icya mbere ikinzanye aha ngaha no kujya tubwiriza ubutumwa bwiza. Nari ninjiye koko mu mbaraga z'umwuka wera. Mu mbaraga z'umwuka wera mfite ifuhe rikomeye cyane. Numvaga rero ngomba kubanza kugira ngo noneho mubwirize ubutumwa bwiza tuje amenye neza n'iki ijambo ry'Imana rivuga. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma riri muri Yohana igice cya 14 guhera ku murongo wa 11. Haravuga ngo nimunyizere mwemere ko ndi muri Data na Data akaba muri jye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora. Munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora niyiruta kuko njya kwa Data. Irindi jambo turi musomere riri muri nshaka kujya nkusomere riri mu Bakorinto ba kabiri igice cya 10. Abakorinto ba kabiri igice cya 10 guhera ku murongo wa 4. Ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibikome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo. Sarongo rero nagira ngo nkumenyeshe yuko imbaraga ziri muri Kristo Yesu, izo ngizo n'iz'uyu munsi zanzanye aha ngaha, kugira ngo nkwereke ko imbaraga zawe ukoreramo ntaho zihuriye n'imbaraga z'Imana twebwe zidukoresha. Zidukorera, imbaraga zidukoreramo zirarenze, zikubita. Bibiliya yabivuze, Yesu aravuze ngo, ubutumwa bwiza aravuze ngo imirimo nkora ngo muzakora niyiruta kuko ngewe njya kwa Data. Ariko yabanje avuga ngo, yabanje avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo nimunyizere mwemere ko ndi muri Data na Data akaba muri jyewe. Nanjye ndagira ngo nkubwire ngo nanjye Kristo ari muri jyewe. Uwo Kristo uri muri jyewe uyu munsi niwe nje kugira ngo nkwereke. Kristo ntabwo mundusha pastor. Niyo mpamvu ugiye gusoma ijambo nkuramo ingofero ko nubaha Imana yo mu ijuru. Ariko iyo Mana musenga nzi ko nanjye ariyo yampaye zino mbaraga kugira ngo nshobore kuzikora, ariko genda umuco gakondo. Kandi umuco gakondo ntabwo nkuraho kumenya Imana. Nta nubwo umuco gakondo ushobora gutuma ntavura abantu bayo mu buryo bwa gakondo. Kubera icyo abapasiteri iyo mubonye nakoze igikorwa nk'abantu baje gushima buri gihe ngira ibitero, bingabaho ibitero, ubu ngubu n'ejo hazaza n'abandi, haza n'abandi, ibintu mukora mubitekerezaho muba mwavuganye, cyangwa mwebwe ubwanyu mwumva mufite ishyari ry'abantu mvura yuko mba nakoresheje imbaraga ya gakondo ikavura abantu, aho kugira ngo mushime kubera ko mba ndi kubafasha nk'amakora n'akazi kanyu. Ubivuze neza cyane. Ntabwo rero twebwe ubwo buryo urimo uvuga ko ukoramo sibwo twemera, kuko twebwe twemera yuko Kristo. Mwagombye kwemera umuco gakondo. Umuco gakondo, izo mbaraga utandukanye na Bibiliya, ntabwo mwebwe Bibiliya mwamuyizi neza. Nta nubwo mwagombye no kuza hano no kwira mungaho ibitero, nk'ubu wabavuganye na Bagiti nguza aha ngaha, ubonye ibyo nakoze ejo bundi byaguteye ishyari. Abantu batangiye gushimira yuko nabavuye bagakira. Abantu ntabwo bitumye batajya mu nsengero. Oya, ntabwo ari ibyo. Biriya ni iki, ibyo nibyo dushaka guca. Ntabwo dushaka abantu bahindura kwa Sarongo ikigirwamana, bagata insengero bakazivamo, bakareka kumva ubutumwa bwiza, bakareka kwizera ko Kristo bizeye, twizeye, udukoresha, ashobora, dushobora kubarambikaho ibiganza, dushobora kubasengera kuko ijambo ry'Imana bivuga bagakira. N'uyu munsi nabanje kujya gusenga. Nzantora abantu nayo mfite abantu mabwire abantu baci inyuma hirya bo kuza hano bajye hariya muri salo tubavure. Bakiti abantu mujye mubazana, mujye mudufasha nka pasiteri nk'ubu ngubu ngize agahinda ashobora no gutuma ndira, kuko iyo mbonye uburyo mvura abantu mwarabibonye ejo bundi ntabwo wari uhari, umuhungu wawe niwe yazanye n'abandi abantu bakize bakajya mu nsengero gushima Imana. Ariko nk'ubu ngubu mfite agahinda kenshi kubera pasiteri nk'ukuntu aje yumva ko agomba gusenya imbaraga za Sarongo. Hari igihe ubundi najyaga nihangana, ariko noneho hari agahinda kanyishe kubera ibintu nyuramo bijyanye n'abapasiteri. Abapasiteri niba bafite ishyari, sinzi ko nzajya mu rusengero njye gukoresha imbaraga zanjye mu rusengero ngo bishoboke, naho bandirayo banyikirayo. Narabahunze nikorera akazi kanjye mvura abantu b'Imana, none bantera iwanjye bakaza kuza. Ubutaha rero ntabwo ari uku nguku bizagenda. Nubashye Imana, navanyemo ingofero ko arimo gusoma Bibiliya kandi ndayemera. Yambwiye ko ubeshya abantu. Mbeshya abantu gute? None mbeshya abantu gute? Giye nkazana n'abantu baza gutanga ubuhamya mbabeshya abantu bavuye za Nyabihu, bavuye mu Burayi, baza gushima. Ni gute pasiteri ushobora kumuhamagara ukaza wamwenguje kunsura, wanze ukazana pasiteri akaza kumbwira ibintu nk'ibi ngibi nanjye nsanzwe nzi, ubu ari warantera umwanya. Njyewe ikintu cya mbere ntimurata umwanya pastor. Ikintu cya mbere Sarongo, ntabwo ndimo guta umwanya. Ntabwo ndimo guta umwanya, kandi ndizera neza ko imbaraga zikorera muri jyewe umukanya uraza kuzibona, uraza kubona ibitangaza n'ibimenyetso. Byose ndi bayongwe, reka mbikure, ntabwo ndi ba pasiteri Yongwe abo batinye kugera aha ngaha, ntabwo ndi ba pasiteri Claude babivuga ngo bazaza gusenya izo mbaraga barangiza ntibahagere. Uyu munsi nje mu izina uyu munsi nje mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Ntabwo ntutinyutse, ahubwo uri muri jyewe niwe ukungabije uyu munsi kugira ngo uhinduke, uhindure imyumvire, uhindure wakire Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza by'ukuri, bitari iby'idini. Tewe nsengera nyoboye umuryango w'ivugabutumwa witwa Victorious Life Ministries. Si ubwa mbere dushenye izi mbaraga, twarazishenye, twashenye ururembo rw'Abarangi ahitwa i Remera mu Ruturusu, abantu bose barahazi, abantu bararetse kujya gusenga, abantu bimeze nk'ibi byawe, baparika amamodoka bajya mu mbaraga z'ubupfumu, bajya mu mbaraga z'uburozi, bajya mu mbaraga za Satani zitera imbaraga z'umwijima. Mwumvise ko genda umurozi pastor. Amahembe ni iki? Aya ni imitako. Ni imitako. Aya si amahembe mbonye? Ni imitako. Pastor nukoreho. Aya sa Pastor. Aya ni amahembe mbonye. Aya ni amahembe mbonye. Aya ni aha ni iki? Aha hakorera iki ubundi? Pastor, aha bahakorera iki ubundi? Pastor. Aha bahakorera iki ubundi? Pastor. Aha bahakorera iki ubundi? Izo mbaraga n'iz'uyu munsi mbereka mu izina rya Yesu Kristo nkorera, nkabereka yuko uri muri jye yanesheje uri mu bisi. Aha bahakorera iki? Ni iki mbonye? Ni iki mbonye? Icumu, imbaraga z'abadayimoni uyu munsi ziragaragazwa. Ntidushobora kwihanganira ibi. Kimbonye nibiki? Mbonye nibi? Ibi byo ni ibiki ndeba aha ngaha? Ibi ni ibiki ndeba aha ngaha? Aka ni akabindi gatetse. Aha ntabwo uzi ko ariho dukorera imiti, pastor. Ah, tu mu izina rya Yesu Kristo ndagushenye, ndamaraho ibicaniro, ndamaraho imbaraga z'ikuzimu, ndazimaraho, ndazikubita hasi. Iyi nzu yo bayikoramo ibiki? Pastor, gira umurongo ugarukiraho. Iyi nzu bayikoreramo iki? Iyi nzu bayikoreramo iki? Icyo cyumba. Iyi nzu bayikoreramo iki? Ibi ni ibiki? Ibi byo ni ibiki? Ibi ni ibiki? Twara bino bintu bisubize hariya. Ibi ni ibiki? Subiza hariya. Uwo ni umuti, pastor. Ibi ni ibiki? Ndabimenaguye byose mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zibikoreramo ndazinetralije. Imbaraga zibikoreramo zihinduye ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Imirimo ya Satani yose yihinduye ubusa. Abantu bakizwe, abantu bakizwe. Nicyo kintu nje kukubwira, nicyo kintu ndimo kubwira. Ariko hari umurongo ntarengwa wakozeho. Hari banza witonde. Hari ukuntu mvogereye urakabya. Hari umurongo ntarengwa ugomba kugarukiraho. Hari umurongo ntarengwa. Hari umurongo ugomba kugarukiraho. Imana yagutumye kuza kumbwiza, ntabwo yagutumye no kuza kumenagura, kumenera imiti. Ntabwo ari imiti. Gusuzugura. Hari abarwayi. Ibi ni ibicaniro by'abadayimoni, tugomba kuyimaraho mu izina rya Yesu Kristo. Uyu nguyu arahanwa. Turagomba kuyimaraho. Turagomba kuyimaraho. Ngaho yinyereke. Garagaza imbaraga zawe muri iyo nkoni. Niba wumva ufite imbaraga ino nkoni nawe uraza kuyifataho. None aha uraza kuyifataho. Ubu none aha ahubwo ntabwo ntina. Iki ni igiki? Iyi ni iki? Ni inkoni y'ubushumba. Aya niyo bushumba siyo baduhaye. Inkoni y'ubushumba ntabwo ari iriya. Mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi urahinduka. Reka nze. Uyu munsi urakira Yesu Kristo umwami n'umukiza. Kinga. Uyu munsi uramumenya. Uyu munsi uramenya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Nicyo kitugenza. Nicyo kitugenza. Ibi bintu ibi harimo iki? Mu izina rya Yesu Kristo ndakumenaguye, ndananiza imbaraga zigukoreramo mu izina rya Yesu Kristo. Aka kanya ibikorera mu miti utanga ndazinaniza mu izina rya Yesu Kristo. Ndazinaniza mu izina rya Yesu Kristo. Ndazinaniza. Ndazinaniza mu izina rya Yesu Kristo. Ndazinaniza mu izina rya Yesu Kristo. Ndazinaniza mu izina rya Yesu Kristo. Izo mbaraga ziri he mukoresha? Ziri hehe? Izo mbaraga ziri hehe? Izo mbaraga ziri he zikorera ngo mu nkoni? Ndakunanije mu izina rya Yesu Kristo. Ndakunanije. Ndakunanije mu izina rya Yesu Kristo. Ndebe amahembe ndagusenyagura mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusenyagura mu izina rya Yesu Kristo. Ibicaniro bya Bayali ndabikubita hashi mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo ndazinanije aka kanya. Izo mbaraga ndazinanije mu izina. Witwa nde? Witwa nde? Nitwa nde? Witwa nde? Nitwa nde? Witwa nde? Nitwa nde? Witwa nde? Hagarara aho ngaho. Hagarara aho ngaho. Hagarara. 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 Hagarara turebe. Hagarara turebe. Hagarara turebe. Hagarara. Hagarara. Ndaguhana. Uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Ndaguhana. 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 Utsindwe. Izo mbaraga uvuga zihari. Ndaguhana. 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 Ndagutera mu izina rya Ndaguhana. Ndagutera mu izina. Ndagutera mu izina rya Yesu Kristo. Ndaguhana. Baramenyekana. Ndaguhana. Abantu barabimenya yuko dukora n'Imana, yuko dukora Kristo muzima. Uyu munsi ndabikwereka. Ndabikwereka. Uyu munsi urabimenya. Uyu munsi urakizwa mu izina rya Yesu. Imbaraga zikorera uyu munsi zirahinduka. Zirahinduka. Urabarekura abantu b'Imana. Urabarekura. Urabarekura mu izina rya Yesu Kristo. Urabarekura nyamara. Urabarekura nyamara iyo nkuru yawe nyamara urabarekura, nyamara urabarekura, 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 nyamara urabarekura. Kandi ndumva uri bubarekure nyamara. Bande? Abantu b'Imana batwaye, nyamara urabarekura, urabarekura, ntabwo kubayobya. Iyo nkoni yizane, iyi hano, iyi niyo nkoni, nyamara urabarekura, urabarekura. Mbafu. Namubonye. Kingaho, kingaho, ukinzaho, banza yumve. Ukinzaho. Nahuye nawe. Ukinzaho urajya. Nahuye nawe. Ukinzaho ngaho. Namubonye Saro. Ukinze, Ndamubonye Saro. Mwabonanye? Ndamubonye. Mwabonye nabikubwiye. Kingura ariko. Ukinze. Saro ngo yamubonye. Ndamubonye Saro. Bagati umuntu wa Ndamubonye, Saro. ndamubonye, ndamubonye. Ndamubonye. Waje wibombetse utuje, turanakwakira bakitira unywa amafanta.